Mbayikaze mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV ndetse mukurikirana ibiganiro bitandukanye bica hano umunsi ku munsi. Nge nitwa Ndyo Buhungiro David. Reka tugaruke ku nkuru ivugwa mu karere ka Rwamagana. Gitifu arashinjwa kwita umuryango ibicengezi no kuwirukana mu kagari. Mu kiganiro aba baturage bahaye Bwiza TV turi buze kugarukaho aho bagiranye ikiganiro na Bwiza TV babwira ikibazo bafitanye n'uyu muyobozi wa ubayobora. Muri iyo nkuru bahaye Bwiza TV umuturage witwa Dusabimana Claude utuye mu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana arashinja umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari kwita umuryango we ibicengezi ndetse kuwirukana mu kagari ayobora yitwaje ko atarishyura ubwisungane mu kwivuza. Tariki ya 24 Kanama umwaka 2021 ahagana saa 8 z'amanywa umunyamakuru inyuma yo kumenya iki kibazo yasuye Dusabimana asanga umugore witwa Yankurije amasobanurira ko bahawe iminsi ibiri kugira ngo babe bavuye muri aka kagari. Yankurije mu kiganiro yahaye Bwiza TV yagize ati "Ikibazo dufite ni ikibazo cyo guhohoterwa mu kagari aho dutuye umuyobozi w'akagari akatwita abacengezi ndetse n'umukuru w'umudugudu waho akaba atatwiyumvamo bityo tukaba tutagira n'ihohoterwa rindi dukorerwa n'umuturage mugenzi wacu ngo abashe kutwumva. Turagusaba dusobanurire inkomoko y'ibi bintu uravuga uti ubuyobozi hano mu mudugudu ntibutwumva ndetse n'ubuyobozi bw'akagari umuyobozi w'akagari atwita abacengezi urabanza dusobanurire inkomoko y'ibi bintu. Inkomoko y'ibyo bintu habayeho kumva ko mbese umukuru w'umudugudu we kutatwumva habayeho ibintu bijyanye no kuba no gukandamiza ane njya mu iduka ngura gasukari ngarutse ubwo ugenge yasigara avuga ngo dururiya yarabyaye ajya muri hangayika none umva ukuntu ari kuvuga hangayika se wagiyemo koko ntayo nagiyemo muri hangayika narabyaye ndabagwa maramwe icyumweru kuko ubundi bemereye kumara iminsi itatu ariko kubw'ubukene namaze y'icyumweru mvayo twishyuye ndataha mu gihe yakanteye inkunga nk'uko yari yabimenye ntawe yaduteye njye naragarutse arongera ngo icara hano ngo ariko ngo asuzugura ate ndamubwira giti ndashonje reka njye kunywa igikoma uranadututse ngo twaturumbukaga tujya he turi ibicengezi nurimo kuntaranga uhagaze aha ngo nagiye muri hangayika kuri umuyobozi w'akagari kuva kera kuzi ko turi abakene waba waradufashije iki gituma wavuga ko naba narabaruhije sinari mfite mitiweli nubwo nk'ikintu ukoze nk'umuntu w'umuyobozi ijambo kuvuga ngo mwaturumbukaga ubu turi muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda sosiyete nyarwanda Ndi Umunyarwanda nago naturumbutse ahandi ndi ku gihugu cy'iwacu cyambyaye ijambo guturumbuka ntabwo ari ikinyabupfura ukoresheje ibyo bintu yabivugaga bita ko mwaturumbutse muri abacengezi n'ibiki yabivuze abaturage bahari babyo yabivuze hahagaze abaturage imbere y'abaturage imbere y'amaduka ku santere aho yari ahagaze nanjye ariho mpagaze njyewe byatumye ngira agahinda bituma musubiza numva n'uburyo namusubizaga ariko mubaza neza ikimuteye kuvuga cyo atagakwiye ahubwo ndanamubwira nti mu gihe umuturage runaka yakanyise ibyo bintu nkaza kumukuregera none ni wowe ubinyise imbere y'abaturage tubije abaturage nabo bazajya bavuga ko turi abacengezi nabo babashe kutubwira ngo twaturumbukaga tujya he n'ubu mwana wanjye naho hoterwa cyangwa njye ningo turi ikibazo uzajya umbwira ngo mwatumbutse wanyu mujyayo iryo ntago ari ijambo wagakwiye gukoresha uri umuyobozi w'akagari rwose ntireba n'imyaka ufite ntukoresheje imvugo itari yo niyo n'imvugo nyandagazi ihanirwa yego hagati aho tubwire wahoze tugera hano watubwiye yuko ngo mufite ikibazo cy'uko ngo hafashwe umwanzuro wo kubirukana hano ibyo byo biteye gute ubwo icyo gihe yaravuze ngo ndamututse agenda mbese yikubira ngo mushubije nabi ngo sinagakwiye kumusubiza ngo nta muturage uvugana n'umuyobozi nibwo bukeye buracya mu gitondo ahamagara umuyobozi w'umudugudu n'uwo munyamakuru ko bari bahagararanye barema inteko bajya inama bahita bakora bafata negafoni bahamagaza inama mu gace mw'iyo santire yaho ibyo byabereye barahuruza abaturage ariko ntibayitabiye ari benshi yitabiwe n'abanyamatsinda bari baje mu itsinda
bazana n'umudaso bahita bafata imyanzuro yo kuvuga ko ngo baranyirukana inama yateranye ariko wa kane bafata umwanzuro w'uko ngo baza kunsohora ku wa gatandatu bagasohora ibyanjye batahanze. Nanjye nafashe nimero z'umuyobozi w'umurenge ndamuhamagara mu ijoro mubwira ikibazo nahuye nacyo mu kagari ke k'umurenge ayobora. Abasha kumumuriza ambwira ko umuyobozi mwavuganye w'umurenge yitwa nde ntabwo izina rye ndizi. Abasha kumbwira ko mitiweli idafungirwa iyo umuntu akennye atabizira atari ko mugerageze mujye no mu kibina mushaka amafaranga murihirira abo bana. Arambaza ati muri bangahe? Mubwira ko turi umuryango w'abantu barindwi ariko turi abakene turya tuvuye hanze bityo ugasanga n'umuyo dukoreye atabashije kuduhaza. Nuko arambaza ati inzu mubamo se bihagaze bite? Ndamubaza nti inzu tubamo tuyishyura umubyizi nti naba ntashoboye nge kujya gufata isoko nge guhinga iyo narwaye umugabo agashaka amafaranga nayo atari menshi ni nyirayo nawe ni nko kutubabarira ni kuko nta bushobozi. Arambwira ati ihangane ntabwo mituweli ihanirwa ati kandi ikindi ntabwo umuyobozi yemere kuza ngo agutuka kubwira ibintu nk'ibyo yiboneye ngo mushyamirane. Ati mwe nimutuze mushake mituweli mu mwihorere. Hagati aho nyuma y'uko uvuganye n'umuyobozi w'umurenge hari ibindi bintu byaba warahuye nabyo wavuga ati nihoterwa se? Hari ibindi bintu ubwo umuyobozi w'umurenge twaravuganye mu ijoro ryo kuwa kane hacamo kuwa gatanu kuwa gatandatu mu gitondo mu gihe cy'amasaa tatu nari maze gushyira inkono ku ziryari ni batushushanyiriza katwereka ni icyumweru gishize ni ryari ku matariki nimuyibuka ni itariki ubu ntabwo ndi kuzibuka neza ariko ni iki cyumweru dushize uvuye kuri uyu munsi wa none turiho. Nibwo yampamagaye antumaho umunyerondo mbonaje kunjyana. Umunyerondo arambwira ati ngwino barakuntumye. Ndamubwira ni nde ukuntumye? Ati ni gitifu w'akagari. Ndamubaza nese waba ukeka icyantumiye ari nk'igiki? Arambwira ati ntabwo nkizi. Ati wowe ngwino umusange ku kagari muvugane. Ubwo naramubwiye nti arongera arahamagara kuri telefone. Ndamubwira ntese ko nshyizeho inkono abana bagiye kuzana amazi undi yagiye kwiga kocingi wambabarira nkategereza abo bana bakaza sinsiga inkono ku karubanda ko nta n'igikoni gihari sinsiga imeze gutya kitarafata umuriro. Arambwira ngo yanimbanguke ngo cyangwa ngo naza kunyijyanira ngo biraba bibi ndagenda ndi mubi. Nahetse umwana inkubirana uko nakabaye ndagenda nicara ku kagari nsanga nta n'uriyo hari ahubwo yagiye mu bindi bibazo. Dusabimana Jean Claude yakomeje avuga ko gitifu yamuhohoteye inshuro eshatu akamufunga azira kudahwitura inama arwaye amwita umucengezi ndetse agafata icyemezo cyo kumwirukana mu mudugudu. Akaba yaragiye Bwiza ati ngo ndazira baje kumfatira mituweli ndagenda bandemera baramfata. Ubwo gitifu waka kagari ka karitutu niwe wamfasha ari kumwe n'abanyerondo banyicaza ahantu hano imbere yo mu rugo. Noneho gitifu ti ubundi mwavuye Gisenyi musosoka he mwajyaga he ngo ubundi mwari abacengezi? Nta jambo namusubije. Yavuze ko mwari abacengezi? Mwari wose reka reka arabeshya. Noneho ubwo sinzi ahantu umudamu niba yari agiye kugura isukari. Ubwo abarabyumvise amaze kubyumva aramubwira ati si wita abantu abacengezi uvuga ko basosotse Gisenyi baje gushaka iki hano? Ti kubera icyo ubwira umugabo wanjye gutyo? Ntiba mituweli yabuze? Nta mafaranga ahari kandi n'ubusanzwe mituweli turayishyura igihe twayabonye. Mudamu aramubwira ati reba iminsi maze kwa muganga nishyuye y'ibihumbi mirongo ine. Nta kwezi kurashyira.
kandi turya tuvuye hanze gitifu ngo ntibimureba ahubwo mumvire mu mudugudu ampa iminsi ibiri aremesha inama nta muturage utabizi mu by'ukuri ndazira mituweli bamfatiye kandi nta bushobozi mfite bwo guhita nyitanga ariko ubusanzwe ndayitanga Nataganya kuzayitanga se cyane rwose hagati aho ngaho hari bivugwa ko gitifu atari ubugande umugiranye ikibazo ubundi hari ubundi mwigeze mugirana ikibazo ikibazo kirahane yaje kungira umuntu wo guhitura noneho kuko guhitura inama noneho ndamubwira ati nsinkireba neza kandi ndarwaye ntabwo rwose ubu nkibibasha n'inama yari yabereye ku kagari ndamusezera icyo nacyo kizamo yuko nanze guhitura biravuga ko wigeze gufungwa uzira kudahwitura inama byaba byarabaye ibyo ngibyo nabyo byabayeho bavuga ngo ni ngende ninsubira iwacu ngo ningire nte ngo narabasuzuguye bagufungiye ndi ku kagari naraye mu kabiri waraye mu kagari kabiri bagufunze bashyiraho ingufuri waje kurekurwa gute naje kurekurwa yuko avuze ati icyo kigo gira ubundi ni mu kireke ati n'ubundi ntacyo kitumariye ngo ntigitanga n'amafaranga ngo ya FPR ndamubwira ati si ko ari ubukene nyafite nananirwa kuyatanga mu by'ukuri urumva ni inshuro ya kabiri icyo gihe se bwo yaba yarakwise umucengezi ntabwo nta gihe rwose buri gihe buri gihe no mu bantu babyumva kwita umucengezi cyane avuga gute nyine avuga ko uri umucengezi cyangwa se avuga ko wigeze kuba umucengezi cyangwa avuga donc dusobanurire kubyumve neza imvugo akoresha ni nyandagazi avuga ko navuye igisenyi ndi umucengezi noneho akavuga ati uri umucengezi iryo jambo ubyakira uti yabivuze ngiye ku mutima kuko ndi umunyarwanda sinavuye mu Bugande sinavuye Tanzania sinavuye n'ahandi hantu no muri Amerika sindagerayo ubwo ngiyewe ku mutima ndabiceceka nkihorera urabiceceka ariko mu mutima ubumeze ute mu mutima mbyakira nk'uko abimbwiye ariko nkavuga ati ku mutima ticyokora kuba atari iwanyu wa mugani ti nabwo wasanga ari ikibazo kubuta hana pe natuye none ubu mwanzuro ufite ni ubuhe umwanzuro mfite yaragiye antiranya na nyiri inzu ngo nta nshaka kuba ubutaka ngo mpaye iminsi ibiri nyiri inzu ejo yaraje avuga ko ibyo bitabaho ngo mpaye iminsi icumi ubwo ni ibyo ngibyo ntegereje nyiri inzu ubwo ibyazantegeka nzakora ibyo cyangwa se uvuye muri iyi nzu ukabona indi nzu ubamo muri aka kagari ngo kuba ubutaka si mpemere wagitegeka niko yavuze wahubwo imfunguzo yazijugunye ngo akaba ari njye utegeka kagari none kuba wabaga hano muri uyu mudugudu harya witwa gute uwo mudugudu ni Gatare hano muri uyu mudugudu wa Gatare kuhaba byari bigufashije iki ubona uramutse uhavuye wahomba njyewe kuhaba kumbwira ngo irukanka cyangwa se ijya gushaka ahandi waba keretse hari niba z'igihugu yabasha kunyimuriramo kuko ntari impunzi ndi umunyarwanda aha ku Gatare ikintu cyamfashaga abana banjye niho biga abo nabyariye ahangaha ku murenge niho babo ubwo rero kuvuga ngo ranyirukana keretse byose nabihindura akanyereka aho yanjyana cyangwa si akambwira ko ndi umukimbizi Somalia cyangwa ahandi anicyo wasaba gitifu w'akagari
niki wumva ya wumva wamubwira kakanya njye w'ikintu nabyira gitifu wa kagari kitarenze kuko ndu umwana warezwe nagiye yo ari mu gitondo bavuganye n'umudamu ubwo ibyo bavuganye simbize njyayo ndavuga ati reka kwita abantu uko batari ti nawe uri umuntu kandi uri umunyarwanda njyayo njyewe nsangamo sosiyare na giti njye warugiye gukora iki nari ngiye mu kazi ubwo ngenda ndamubwira ati nicyo gihe bari bajyanye umugore wawe se bamwiriza ku kagari kukagari bamwirije yo umunsi bejo ndagenda nsanga mu gitifu nsangamo na sosiyani ndababwira ti ubu ngubu niba mituweli itaraboneka ubu ngubu ibyo byaba impamvu byo kuvuga ngo umuntu nahaguruke mu minsi ibiri ku butaka bw'agatare hari umuntu yishe cyangwa se hari igitoki wenda baba bafatanye umuntu ibyo ngibyo narabimubwiye musanze no mu bintu ntacyo yambwiye yaransunitse ngo mvira mu biro ankubita n'ikofi mu mugongo sosiyari barakorana yari ahari twari batatu tisinga ushaka nicyo wasaba ubuyobozi bukuriye gitifu wa kagari ikintu nasaba ubuyobozi uretse kurenganura abaturage gusa naho hano twarashize kubera uyu gitifu atuziza kuba turi abacumbitsi icyo ni icya mbere agafata umuntu uko atari akita umuntu imvugo nyandagazi batarabikoranye bataragize ute imvugo nyandagazi ni nk'iyo kwita umuntu umucengeze icyo ni icya mbere noneho no kuvuga ati ngo umuntu yarabazwe ntabwo bamubwiye ngo wenda aduhe n'ubwo bufasha ibyo ngibyo ngo basosotse bavanye umwasosotse muvi gisenyi ubundi muza gushaka ikina ubwo nicyo ariko njyewe ku byo narinzi ko umunyarwanda yakagombye gutura ahatura nta mahani nta muntu yateye icyuma nta n'umuntu yakubise nta n'igitoki cy'umuntu yibye gusa naho mu yandi makuru yakomeje kugenda avugwa ko abanyerondo n'umwe mu bayobozi bigeze kwinjira mu nzu ya Dusabimana mu buryo butemewe saa saba z'ijoro bakabyutsa abana bakabarambika hasi bagasasura uburiri ndetse bakanabangiriza ibintu baregera ubuyobozi ntibubakemurire ikibazo impamvu yo guhohotera inshuro zose bavuga abayobozi bitwaza ko ari abacumbitsi badatuye ndabashimiye mwamaze gukanda subscribe mukomeze kugira ibihe byiza.